Clement, ikipe ya APR irimo irategura icyumweru y'isinyera abahizi, abakinnyi, abafana, abayobozi bazabahiga bizakorwa mu mwaka utaha shampiyona. Muri uwo mwaka, ikintu abantu biteguye cyane kurushaho ni imikino ya Champions League. Ni intego za APR uyu mwaka kuba yagera ku cyiciro cyisumbuye cyangwa kwitwara neza. Mu nzira harimo Pyramide. Murabona mwebwe nk'abakinnyi bishoboka ko hari icyakorwa kuri uwo mukino? Nk'uko wari ubimbwiye, ari ku ruhande rw'abayobozi, ku ruhande rw'abafana, bafite uburyo bwabo bagiye bahigamo. So rero natwe kuri side yacu y'abakinnyi twagiye tuganira hagati yacu. Twumva Pyramide tugiye guhura ku mukino ndumva ari inshuro ya gatatu. Rero bitewe n'uko hashize imikino yagiye ibanza yose twagiye bidakunda neza nkuko tubona résultat twifuzaga. Gusa nkeka ko kuri ino nshuro tugomba gushyiramo imbaraga zishoboka zose, kubera ko dufite umutoza nyine yagenda atwereka uburyo twakwitwaramo kugira ngo tube twabona iyo ntsinzi ku mukino wa Pyramide. Yeah. APR, turimo turabona APR ikina none isatira, iri mu buryo bwinshi bwo gutsinda. Ni ibyo wenda mwateguye kugira ngo mushimishe abafana kurushaho, kuko turi kuba tubona imikino yarahindutse? Na mbere umutoza akihagera yabanje kutuganiriza, atubwira ko mbere y'uko aza yamaze nk'amezi, ndakeka ari nka 3 cyangwa 4, akurikirana ikipe yacu. Rero yari yararebye ibyaburagamo, nkeka ko aribyo yaje ndavuga ko agiye kongeramo kugira ngo icyaburaga nyine gikemuke. Niyo mpamvu navuga ko wenda mubona ko hari changement zabonetse, yeah. Hanyuma ku cyumweru hari Power Dynamos. Abantu umutoza avuga yavuze ko ibijyanye no gutegura cyangwa se nka pre-season niko umuntu yabyita bizarangira kwa gatandatu iki cyumweru. Bivuze ko ku cyumweru tuzatangira tubone ibyanyabyo, APR nyayo y'umwaka utaha shampiyona. Nicyo mwabwira abantu wenda ko ku cyumweru tuzabona noneho APR abantu bazanabona muri shampiyona nitangira? Kuri side yacu nk'abakinnyi twifuza ko yaba intangiriro nziza kuri ya match ya Power Dynamo, kubera ko numvise hari na tournoi wenda tuzakina, sinzi niba harimo ngo Azam na andi makipe yo muri Tanzania, ariko nkeka ko yaba ari kuri iriya match tuzakina n'iyo kipe ya Power Dynamo, ndetse n'ako ga tournoi tuzakina, kubera ko nkeka ko bizaba bitangiye gutanga ishusho nyine nziza yo kuba mubona ko mutangiye gukina imikino mpuzamahanga. Rero nkeka ko byategura ku ruhande rwacu ku buryo twazagera no kuri uwo mukino hari ikintu kinini nyine cyahindutse, yeah. Hanyuma ni inkera y'abahizi nk'uko twatangiye tubivuga. Iki gihe cyo guhiga imihigo ni imihigo yarangaga intwari za kera mbere yo kujya ku rugamba. Namwe nibyo muvanga muzamuhiga. Nashaka nanjye kubaza nk'akabazo kamwe, ikibazo kimwe cyoroshye cya kera: waba uzi umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda, umwami? Ku bijyanye n'umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda, reka nkurure neza numve, ntabwo uri kwita bizi. Gusa ndakeka ari Kigeli wa gatanu.